Yesu mwijuru nkundi bipipi by'abaho babarira bira bintu niyo wikundira ibipipi none nje kubesha nje kubesha se nkunda abagabo kuko urumwe ndumwe n'ukuri ntago wamfata ku ngufu ahubwo navuga ngo narwanye n'umuntu twenda kwica nuko ntago wamfata ngo igereyo bikorwe ntago byashoboka kuri nje ku giti cyanjye abayinjiye kugira ngo ubundi igereyo ako kuko twese twiza abakunshatse ntabwo bira bari ubishatse ntago yahagera ko ntago ndi umwana wo kuba nasama ntabizi na cyane abishaka ntago bibaho ubwo abasama nabwenge babafite kuri iki gishye imana imbabarire niba mbabwiye nabi uburinjije yes niba uri umukobwa urengeje imyaka 10 ushobora kuba waterwa inda urengeje imyaka 18 yego jeri ahani ibintu hanze biri biravugwa turumva turiga ugasama nkuko bimbwiye nyine niba hari kinini cica inanga mu minsi 3 ese nibuze ko wakoreyaho uzi ko bya bintu byinjiye hahandi urumva ibyo ne byinjiye nta kintu ukaburaho wasamye ukicara ukagarama warangiza ngo mfite inda y'amezi 3 my dear why you didn't think hari n'abatamenya ko amezi 3 yuzuye akubwa gatangira kumva ko ngo ngo yari ubujije nge ntago mbyita ngo nguri ikigo aho kuko no muri family hari ababimbaje kutangiye gupfumura ibi bintu byateye niki ariko nge ntago neje mu gitondo uzasanga napfumiye ahandi nge nkunda gupfumura nkunda kuba nambaye ubwo ayo urumva ari make kuri wowe kuko mba nyipfumura kuko ntabwo nabwiye ngo narekeye gupfumura kuko yaje utazamura nashyize hirindi kuko nshaka kubyuka ngo mba ndashaka gupfumura nkahita ngenda nkapfumura ndapfumuye ahantu henshi ku mubiri henshi cyane ahagaragara atagaragara ndapfumuye cyane Sami hari umugabo wagufata ku ngufu mumereze mikoro oya yampaye wenda ibisindisha cyangwa oya uri muzima ndi mugure cyankomeye ari umwe nanjye ndumwe turi babiri mbese ukuntu umeze uko kabisa ari umwe ari umwe nanjye ndi jyewe ntago wamfata Sereka nange mbasunitse mbifurize kukomeza kubwa neza aho muri mudukurikiranye muri benshi kananjye nsuza abantu bari mu Rwanda twe dukorera nange nsuhuza abantu bari mu ntara zitandukanye zigize u Rwanda ndetse mbona no kujya nsuza abantu bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda ntago twagiye abantu bari hanze cyangwa se bari hakurya y'amazi aho bavuga nk'abantu bari muri za South Africa abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu bari muri UK cyangwa se no mu bindi bihugu bitandukanye abo mwese turabakuna kandi tubadwari kugira ngo tubane umunsi ku munsi ndetse tubane mu biganiro tubagezaho umunsi ku munsi nge nitwa Muhire Jason ninge mukomeje kujya mubana nawe muri biganiro tubagezo kuri ME Entertainment ndetse mbahanika imbere yanjye muri kureba muri kumwe n'abakobwa babiri umukobwa umwe yambaye agakoti keza yambaye imona kandi kantu k'umukara mw'imbere akapantaro rwose ubona keza rwose kaba modo n'agakweto keza mugenzi we umukobwa ubona ko utigeze akoresha ikintu kitwa ngo ni ibirungo yanze gusa nk'abi Kigali kuturinete twe ku maherena ye atari make ugakote nawe keza rwose ka niba ari ikintu rera baranzaribaza umwana wanjye kugapanaro k'umukara ndetse n'inkweto nziza ya Nike kadutangire tubaha ikaze murakoze cyane bakwita nde harya amazina yanjye ni Anita Mushimiyimana inde Anita Mushimiyimana uzi ko rubwa mbere numvisha umukobwa avuga amazina ye none harimo ni ry'ikinyarwanda Mushimiyimana yego nyagasani kubera hago nubwa mbere nye mbyumvisha abantu usanga bitwa ba ubwo Anita ubwo ni Anita ni Anita yarya oya Anita nago rihinduka Anita nago rihinduka ubwo ga pronouncing nga bwa buryo bwa bakobwa bikiga Anita nago rihinduka hari Anita oya nago Anita oya Mushimiyimana yes cyakora cyakora ri class kabisa umeze neza
Yego meze neza. Reka duhe mugenzi nawe twibwire. Uraho neza. Murakoze muraho. Nanjye banyita umutoni wase Samila. Samila. Umutoni wase. Hase kuki igihe cyose abari umutoni wase kuki atari umutoni wa nyina? Nukubere. Nanjye nzakibaza. Jena mu ndumva bise umutoni wase wa nyina buryo byose kuki byose ari wase uwase uwaki na wa nyina ubaho nukubera iki nanye nzakibaza icyo gihe nzabaza ababyeyi impamvu uzi ko nagutiza mu tugahamagara papa wawe ukamubaza impamvu kwita wase wase kandi yemenye impamvu ari uko naje ari nge mukobwa wa mbere kandi nza nsanga papa cyane niyo impamvu bayise umutoni wase witwa wase dis Natangiye mvuga ngo ku gasura kawe kagaragaza nyine kwako abakobwa b'Ikigali benshi bamenyereye yuko ngo baba ni nyine ngo baba bagezweho cyangwa se ngo b'Ikigali ngo hagomba kuba ari inzobe urumva ariko natangiye mvuga ati umukobwa rwose ufite botine na tirere wa mugano baba aririmbye ku maherena menshi nawe uraza kudusobanurira se ibintu bisanzwe n'iki bimeze gute kubera iki uyu munsi wowe wumva kutakoresha amavuta kugira ngo uhindure uruhu rwawe ahubwo se kuki nayakoresha kugira ngo nihindure gute ahubwo kuki nayakoresha kuki nge nayakoresha kugira ngo mpindure urabyifuza se ahubwo ahubwo urambaje kuki ntayakoresha e kuki utayakoresheje kuki umva ugomba gusa nkuko usuko ahubwo se kuki ngomba kuyakoresha kugira ngo nihindure ntago ushaka kubutasa nkuko usuko oya oya navukiye mu Rwanda ndi umunyarwanda ndi umunyafrika nta mpamvu yo kujya guhindura uruhu kuko I love where you come from so iyo ukunda huva nta n'impamvu yo gushaka guhindura ibyawe nyezere ko utari uw'i Kigali tuva mu burasirazuba ariko twakuriye i Kigali ya twaba inyuma yanjye bavukiye i Kigali yego muravukana oya ubwo byari binangaje uburyo umuntu umwe ari inzovu ndari igikara bita binshanga ariko nabavandimwe nange harimo abasa nkawe barahari binzobere umwaka utangiye gute muri rusange nari ndyamye reka nawe byose birashoboka ni ukuri le 30 barashe umwaka ndyamye kwa kunini nijoro nyine bavuza induru kumva urusaku nga ukareba ariko nari ndyamye kuko le 30 nari nerekanye imideri muri Gorilla Fashion Week so nari naniwe ngomba kuruhuka abandi bari convention abandi bari kuri stade Inyamirambo abandi bari ku irebero kuri inuza Olympic ariyo Nabiki arena bari bahari naho wowe ku giti cyawe wumva ko kuba watangira umwaka uryamye cyangwa se utari mu rusengero nk'uko abandi bakunda kwizihiza nyine cyangwa se gutangira umwaka muri ubu buryo uba wumva nyine utuje utekanye njyewe kenshi n'abantu benshi banzi nta muntu abantu banzi nta muntu turapfa kuryana umwaka kugira ngo mwari uyu mwaka nta muntu turaryana umwaka le 30 ubwo bambonye mbega ntabwo barambona ndi kumwe nabo twenjoying ubwo bambonye ni le premier kuko njyewe ubuzima bwanjye nzi ko kuri 31 y'umwaka urangiye sinjya mu rusengero yego ariko iyo saa sita zigeze nicara iwanjye mu cyumba cyanjye nkasenga impamvu romba nirinda kujya hanze iyo uburya iyo ku bantu bizera mu bintu bya spirit bari spiritual burya iyo umwaka urangira kuriya mu gicuku haba hari ibintu byinshi hano hanze biri kugenda bari hari mbega uko urangije nako buzawurangiza niba utangiye uri mu kabari wasaze wasinze ubyina wawe njyewe kuri njye niko ngiyebwo nyine nteye nako buzawurangiza ako iyo umwaka umuhanuzi ubu ushatse kuvuga ko abantu bose bashaka kuba batangiye umwaka bari mu kabari bagomba kuzawusozeza bari no mu kabari oya usanga uwo mwaka wose ko bawubayemo hari ibintu byinshi by'inzitizi birimo byaratewe nuko bawutangiye u check-ins uza check-inge rimwe ubifatire nka research urebe sinzi arabo njya numva ngo birangira ngo bagiye gusura abasheri babo ngo iyo bari kumwe ngo bagomba gutangira umwaka ubu mwaka warangira amaze gutwita none ubwo urumva gutaho gutangiye umwaka niba imana ivuze ati ugomba kuba muri hafi ngo ukamwitaho ngo ukamutekera umufite muri kumwe ni byiza cyane ariko nyuma yaho ariko niba uri umuntu uri wenyine udafite umuntu uri official rangiza umwaka uri wawe cyane niba utari niwe uri ahantu hatuje witekerezeho
ese uyu mwaka nakoze iki urangiye nshoboye iki ese uzaza bwo nashobora iki so ibyo rero uba waragishize muri milestone yawe uvangwe niba umwaka urangiye ukavuga toke nene narapanze gufungura shop ariko sinyifunguye ariko bwa bushozwe bwo kwifungura bwo nabubonye cyo gihe uburi kugenda neza cyane none umwaka utaha ufungura ya shop ubwo ibyo bintu bitekezo muri ari amasaha atarenga atanu nibura cyane kandi numva nyine ngo niba warabyutse ugasenga ubwo turyama ubwo se wabonye ntago ndyama ntago ndyama bivanga iyo saa sita nsenze ushaka no kufita kawini mu rugo nta kintu nakose aririmo nkakanywa mu rugo nge ariko ndi genyine cyandi kumwe n'abantu banje nyine ubwo nkanita ariko atari kwa kundi ngo mwakora ngiye ndi kuri convention na ese bitandukanye bitandukanye no kumuntu ari mukabari kunywa niyo wine nk'iri kunywa mu rugo urumva se umva mwese mutari kunywa inzoga ese kuki uwo mugisha uri kujyana mu kabari mwakurangiye utahuza ni wawe ega kabari naga ukajyamo abantu b'inkozi z'ibibi gusa ah ndavuze uwo mugisha uri kuzana mu kabari umwakurarangiye imana yaturemye hari ibindi giye kuduteganyiriza umwaka utaha kuki bigomba kugusanga mu kabari ahantu hari ibintu byo kuki utaguma ahantu hamwe twamaze kumenya ko hari inzu z'ikigali zibamo amadayimoni aya madayimoni mamina natwe tuba turiye tuyasengere uwo mwaka urangira avuyeyo amadayimoni inzu ibaza inzu bayemo wavayemo bopanga ibarenga batanu batandatu ari abacuraguzi cyangwa ari ibidayimoni ubwo aya madayimoni wayasengera akaziruka niyo atakiruka ariko imana irabibona kuko imana yavuga ngo nyereka icyo ufite nyihereho ubwo icyo ufite abo muri iyo nzu gaba ari iki ya wayini umwe uyereka ko ufite kuba utuje kandi udashaka kwifatanya na bya bindi biri mwisi cyane anyway ni kubyumva wowe ko mbyumva nanjye utambeshye watangiye umwaka uri I was in BK Arena hari habayemo crossover ya Zion Temple nari nagiye gusenga that's true okay ntago ngiye guhakana nanjye actually ya crossover yatangiye nimugoroba ninjoro saa moya kugeza saa kumi za mu gitondo mva twasinze nyine it was overnight kiza mu gitondo natashye mu gitondo mu gitondo niki kintu bavuye mu cyangwa se ijambo bavugiye mu ryagufashije urumva iyo umuntu agiye gusenga afite ibyifuzo byinshi cyambe cyo iyo agiye gusenga umutima navuga ngo umva umutima wawe uhaye imana nyine usohoka mu rusengero umva ibyifuzo ufite bigomba kuzasubizwa navuye mfite icyizere ibyo nasabye imana kandi hari n'ibyo ngenda mbona ko hari inzira biri ku hari inzira bigomba gucamo rero naho havuye numva nabohotse rumva nasoje umwaka ni mu rusengero nsaba imana imbabazi wenda ibyo nakoze bibi rumva tuba mu buzima gusaba imana kukubabarira aho wakosheje ugasaba imana ko igiye kubana nawe gutangira umwaka neza urumva iriya tariki ni itariki igiye guhuriramo ibintu byinshi itariki usorejeho umwaka ugihumeka ko ugiye no gutangiraho ntukihumeka noneho uri imbere y'imana itariki ugiye gutangiraho umwaka ugihumeka ukaba ari nawe usorejeho umwaka ugihumeka yego ahantu harimo akantu urumva ko ni itariki ikomeye niyo mpamvu usanga hari kuba biriya bindi biba biri kubera hanze bagiye kurasa umwaka bagire gute ntabwo abantu baba baryamye kiriya gihe abatagiye mu nsengero abatari mu tubari abatari muri ibyo bindi baba bari mu rugo bari gusenga bari gusaba imana mana mfashe uyu mwaka wenda ntuzamere nk'uyu nguyu urangiye mfasha wenda success mfite aka kanya ziyongere kuko nta muntu wifuza ko azatangira umwaka akiri muri bya bindi arimo ubungubu nibyo ufite aka kanya wifuza ko umwaka utangiye byibuze biziyongera ntabwo ushobora kuguma mu buzima urimo kimwe no kuvuga ngo mana mfasha ibintu mfite sinzasubira inyuma uri kumva nyine uba wifuza ko umwaka uje hari ikintu kiziyongera ku cyo ufite aka kanya rero iyo utari umuntu utekereza nyine ukumva wakingiye kuko nsoje umwaka reka ngiye guserebretinga mu kabari n'ubundi life is short what and what so si ukuri murumuna wa jori uzi uko inkomvense murakoze uzi uko umfashe ndetse mu buzima busanzwe umbwije ukuri bivuga mu buhe buryo arabwiye bibashyira unywa ibintu bisembuye cyangwa unywa ibidasembuye ntago unywa alcohol ntago uzima mbese ko nzi ko hari amasengesho n'ibiki
inyoti gukubitiramo abantu gasanga bamwe hari nabajya gusenga kugira ngo batarukane bya bigari nje imamu senga nuko mashaka kumeza kwiyegereza imana ibyo kunywa byo uri wese afite cyangwa kuva kera ntago nigeze n'inzoga cyakora ariko mubwiza kureza abantu aho dukurikiranye bashaka kuzakubita nka komantere bakakubwira utubari ashaka kuba barakubonye niba koko ari byo ntago bivuze ko ntajye mu tubari ntujye mu tubari ariko ntago nkunywa inzoga ntago kujya mu tubari usobanuye kunywa inzoga nta kibazo bazayinyereka yego ikindi uko na judging abazinywa ko uri wese afite icyakunda rwose afite impamvu abikora ese ko njya mbona hari abakobwa benshi bakunda kujya mu tubari nk'uko bivuze wenda batangwa n'inzoga ibyo si byaba ari nka byayo n'usanga umuntu wenda yaravumwe cyangwa se ugasanga umuntu yaterejwe nk'ibintu iwabo mu buryo atazi ugasanga ahora mu kabari ntanywa inzoga oya abakobwa se ntabwo bazi wowe ugasanga akunda enjoy zo mukajya mu kabari gusa ugasanga akabari kose arakaza kuri gemo buri munsi se ariko ugasanga nibura nko mu cyumweru ntabwo yamara nk'iminsi itatu cyangwa ine atajya mu kabari kandi ntanywa inzoga byanashoboka ko akunda kwibyinira akunda ku ibyo birashoboka ntabwo ari tukatega kuva ko ari uburozi kuko nimba se afite ubushobozi bumujyanayo afite abamugurira cyangwa se nayo yijyanayo ntabwo wamurenganya nimba afite umwanya kino ko wahora mu tubari wenda nta kandi kazi ugira wahajya mu kabari udafite amafaranga yo kwishyura wajya mu kabari nta nyine ari ibintu uhora mu kabari buri wese akabora kuva mu gitondo kugeza nimugoroba abari mu kabari wenda niho tumubona gusa nta kindi kintu tubona akora ariko agiye wenda agiye kuruhuka avuye mu kazi cyangwa se afite umwanya nta kibazo ariko ari ugora mu kabari mu munsi adakoramo numva ko ari ikibazo tuvuye from Monday to Sunday ngo hari n'abajya mugiye kwishakiramo abagabo gushakiramo abagabo ushaka gusanga ngo buranga mu kabari ngo abantu bose bajyamo ngo n'abantu bafite urukundo abantu nyine ushobora gusanga nyine ngo bakubaka bigakunda ngo umukobwa wagezemo ngo rwose ngo yakwemere ngo agahinduka ngo yajya mu rugo akubaka nayo koko niko ubona mu kabari harimo abantu beza cyangwa se bashobora kuba bakugira umumaro mu kabari harimo abantu bose nk'uko tubizi ntago n'umuntu n'ubwo yewe ndashobora kuza kanywa agasinda ntago bisobanuye ko wenda atari uwundi ushobora gusinda muri ako kanya ariko nyuma bigashira rero ntabwo bavuga abantu bose bajya mu kabari bararwaye cyangwa se n'abasazi we niko mbibona njye niko mbibona numva ko mu kabari harimo abantu bose wenda harimo abasazi ariko harimo n'abantu bazima none se Sami nshaka kukwibariza ibyo byose wenda uko nakubonye ntabwo uri muto mu myaka nuko ugaragara byo byose ufite byinshi wenda ubuzi kandi ushobora kuba byagira sosiyete akamaro ku giti cyawe nk'umwana w'umukobwa wumva ko imyaka myiza yo kuba umwana w'umukobwa yajya mu kabari ari nk'ingahe akenshi njye mbona biterwa n'aho wavukiye cyane uburyo warezwemo cyane uburyo wavutse ariko kuri njyewe umwana w'umukobwa ushobora kugenda akicara mu kabari akaka icyo kunywa kibe kiri alikoro cyangwa kitari alikoro mba numva at least watangira kubona ubwo burenganzira butari budafite limite uvuga ati nasohotse nagiye nagarutse at least ku myaka 22 n'ibiri at least baraza kugutera amabuye oya impamvu nuko nanjye iyo myaka nayibayemo so naragenze narabonye ntago ari uko mvuze ngo niko bose babimeze ariko burya iyo ukiri mu myaka munsi ya 20 sha ku bakobwa buri ubukiri muto 22 ubundi guhera kuri 22 kuzamura utangiye kujijuka kumenya ngo eske uno mutipe wenda kukora nkunze nankunze ese koko aka kabari ngiyemo nanywa nkagira nkiha limite nkamenya ko ya time ati ndanywa amacupa abiri cyangwa glass ebyiri zawe ni ntahe ariko iyo ukiri munsi yaho ugifite akavuyo kenshi mu mutwe kenshi cyane nihandi usanga house parties zidashira bakubwiye wagiye uraye iminsi ibiri udasinzira uhora muri hangover ariko buriya wageze muri vende ukaza mukagera muri vende noneho guhera 25 iho nushaka kujya ugenda urare icyumweru njye nta kibazo uri umukobwa yes kuko niba ubu utaraba amacuru ufite ikibazo kiremereye ngo iyo myaka ine nayo ngo bagomba no gushakiraho abagabo cyane kuko uba uri macuwa yes uba uri macuwa ubuzi ngo none niba ushaka kugendera mu kabari ugasanga iyo myaka irenze hafi nk'itatu utarabona umugabo nta gitekerezo ufite cyo kuzubaka urugo nta mwana ufite uwo mukobwa buriya batekereza iki nk'uko ubiwe ubitekereza ukaba afite ikibazo
Ugafite ikibazo kuko ubundi ugeze muri 25 ubu ugomba gutangira gutekereza ejo hazaza. Eske niba uzashaka ugamenya uburyo ugomba kwitwara kugira ngo uzabone uwo mugabo, niba ugomba kubyara iyo ufite amahirwe aryo warabyaye imbere cyangwa se kubyara mbere ni amahirwe. Njye kuri njye kubandi sinzakwa kuri njye nabifasha nk'amahirwe kuko iyo nza kuba ntarabyaye imbere sinzika kakanya kuba mfite umwanya wo gutwita nkabyara kuko mfite ibintu byinshi byo gukora. Mbona hari byinshi cyane nshaka gukora ejo hazaza cyane. So rero sinzi ko iyo nza kuba ntarabyaye imbere nari kuba ndi gupanga kuba nahita mbyara nago. Tanga abakobwa ngo bigikara bagira ubwenge. Warabitekereje urabinonosa uravuga ati ngiye ku myaka yanjye nzaba mfite niba arimo 20 n'ingayi ngomba kubyara ibisigaye nkora nkazabikora cyane mu gihe kindi cy'iyo myaka yindi. Ubigeraho ubimunsi urateganya kongera kubyara kandi kana nka nyuma y'imyaka 5 ndumva nabyara ko business yanjye zabihagaze ndeba uko bimeze mvuga none mfite time yo kuba natwita amezi 9 nkareraho umwana abantu bakora abakozi bakora ariko nanjye mu gihe nkiri dedede ntabwo nakubeshya ngo natwita nka ntabwo bishoboka tutarajya kure nshaka kugira ngo tuganire kuri video nabonye ejobundi isirikira cyangwa se icicikana hirya no hino wagaragayemo cyangwa se wari ufite ikipapuro cyangwa se icyo nakwita ngo ni icyapa kigaragaza yuko ukeneye umugabo ndetse ngo kumubabaye niko wa mukobwa we ukeneye umugabo koko ese ubone ntago mukenera ese kuwabyaye akana ukaba ugafite ukaba ukeneye kuzabyara undi mwana mu myaka 5 umugabo ukeneye kano kanye nuwe naze nyine dupangara iyo myaka 5 izagere turi kumwe twemeye azagutera inda toraho nibereye ahubwo se ubwo kuri iki gihe ko hari umukobwa ugisaba atabipanze oya nawe haba njya kumva ngumva ngo 5 ngo byo kugura ikinini ngo byagenze bite ubwo se imyaka 5 itaragera watuje nibyo byose no kwistress uri ndugura ibinini byiki imenye umenye wa muri kumwe mwumvikane ko ari abatazi kubara ukwezi kwabo nabo twabimenye nta byo nzipe sinjye kubesha ntabyo nzi ubura utazi kubara ukwezi kwawe ye kuko bira bintu byo kubara ukwezi kubakobwa hari igihe uburi regriye cya iregriye rero ababasha kubiba nabo bari regriye abantu bari iregriye amatariki abahinduka kubara biragora biragoye cyane ariko byo byose uruvuga ati wenda muri 17 cyangwa muri 20 nibyo ehe aho cyangwa se byashoboka cyangwa na mbere ukaba wakumva ibimenyetso yuko bishaka kuza vuba ariko ntago ndi umwana wo kuba nasama ntabizi na cyangwa bishaka ntago bibaho ubwo abasama nabwenge baba bafite kuri iki gishe imana imbabarire niba mbabwiye nabi uburinjije yes niba uri umukobwa urengeje imyaka 18 ushobora kuba waterwa inda urengeje imyaka 18 yego jeri hano ibintu hanze biri biravugwa turumva turiga ugasama nkuko bimbwiye nyine niba hari kinini cyica inanga mu minsi 3 ese niba uzi ko wakoreyaho uzi ko bya bintu byinjiye hahandi urumva ibyo ni byinjiye nta kintu ukaburaho wasamye ukicara ukagarama warangiza ngo mfite inda y'amezi 3 my dear why you didn't think hari n'abatamenya ko amezi 3 yuzuye akubwa agatangira kumva ko ngo ngo yari ubujije nge ntago mbyita ngo nguri ikigo rya haba ari mu nta kwezi yagiyemo ngo naki agatangira kujya kwa muganga bagasanga afite ine none se watekereje wa muganga wa munsi wakoze bya bintu nyine kibaza icyo nakoze kirabyara iki niba cyabyara kakantu kuki ntabi inda mbere yuko cya kibazo kiba kuri iki gihe kuri njye uburinjije imana imbabarire pe nabo bambabarira ko uburinjije njye hari umukobwa nigeze nkubitana nawe arambwira ati rero muhire burangire reka nkubwize ukuri njye biriya bintu sinyambasha ati usibye imana yikorera ibitangaza ati kura kweze nge sinashobora kukubara sini bafite n'umwanya wako kubera ko arara mu kabari yageze mu sambiri z'ijoro arataha saa 11 za mu gitondo arirwa aryamye arava muri mugoroba aharwara na hango bari gushaka ikintu kimwondora ntago afite umwanya wo gutekereza kuri bya bintu aborone babakobwa nakubwiye batagira amahirwe yo gutekereza ejo hazaza niba utashye saa 10 wiriwe muri hango va ese ubundi uri muntu kinabe undi buzima ugira kucyumva kuri bujya mu kabari gatasa kumejukirirwa muri hangova uzi ko wanakozemo cyakintu ababyibuka sari nabo bikora ngo batabizi nyine nibwabujije ntago mbyumva si wajye umva ko bakobwa ndabyazi ndabya mbyumva si wajye umva nabagiye ngo batwarinda muri piscine iyo yango aba batubeshya ibyo ne akibyo ne cyo piscine dutanga ingero se ehuza nituzijyamo ko tutazitwara ubwo nyine naho umuntu wagiye mu ngo abikoreye mu byinari ahubwo ni nk'ibyo nyine bwabaye baho bayo bayo ese sani ngo se ngo ayitwariye muri piscine buriya nanjye ni no gano munsi mamba ndayitwara uyu munsi eh
Ubwumvi byawe ababeshye. Ngo aracyari isugi ngo na muntu wigeza ryamana nawe. Nashize muri mind z'umuntu kugita icyo nashize muri logic no kwigana n'abantu bize ntago. Ibyo bintu ntago bipfa kubaho n'icyo. Buriya buriya nta kariso yari yambaye. Yoje yaho. Umugani wagiye muri piscine na underwear. Na bikini wambaye. Yari yambaye. Ngo nakoresheje isumiye muhungu ngo ndihanagura ngo. Eh, nibo ngo kwa kuri ngo kwihanaguza ngo ikintu cyundi. Ubundi twinjije mu bantu bize cyane ni cyacu no kiba 1 in a million. Mhm. Urumva rero ntago twavuga ngo abakobwa bose bajye bicara bishyiremo icyo kintu ngo yangwe ninjye muri piscine ngo nago mbizuwe ya. Ngo ndatwarinda. Oya. Kandi zera piscine ngo hari n'ibitari ko batera muri piscine tuma ibyo byose bipfa n'iki sinzi impamvu batwara. Ubwo bazitwara. Batubeshya cyane hoya. Nakutubeshya. Nakutubeshya ntago. Ani wewe umva ko ibyo bintu bishoboka kuba umwe wakwandurinda mu buryo ko wakuyanagurishije sumo yenda y'umuhungu nayo yihanagurishije eh kuba ushaka kuba wajya ngo muri yo piscine ukatwariramo iyo nda umva ibyo bintu bishoboka kugira cyo muri piscine ntekereza ko ushaka gutwikiramo ariko ngo wakoreyemo sex eh wayikoreyemo wayikoreyemo n'uwo muntu nimba bijya binawo simbizi nimba bibaho hako nimba mukoreyemo sex oya bibaho tujya tubona ama video turabizi nimba bibaho rero watwita of course ehe utikingiye ubonanye n'umuntu we rero ngagiye muri piscine gisaroga ngo yagiye aroga none yagiye muri piscine kuri yuko numva ko bidashoboka ibyo ngiye amazi yaguteye inda amazi yaguteye inda amazi asigatera inda nyagasani and kuri ibyo byuko wenda none niba amazi yaguteye inda kuki utabyari ifi cyangwa ngo byari sambaza nicyo kibazo wakabyaye ifi je ibintu mbagomba kubigarukaho mu mwandiko kabisa turabizi ko mu nyanja cyangwa se okay hari ya wenda na bintu wenda byo mu mazi mu kigani babyita ngo niba ari iby'inyanja ibyenyanja nabirimo none nguroze wambaye bikini igufasha iguhambiriye ifunze imyanya y'ibanga amazi ageze muri ovira arazamuka kandi tuzi neza ko na turiya tunyabuzima natwo nidukunda ahantu hakonje kandi ari amazi naga abashyushye abakonje isumeyo akimara kubishyiraho mbere y'amasegonda 30 ukaba wahanaguza andi yagiye byashoboka kusuma ariko nabwo amasegonda kuko inanga z'abagabo hari amasegonda zimara hanze zikata zipfa ziri hano hanze yego bivuze ngo uyiha sikubiswe n'umuyaga cyangwa n'imbeho iba yapfuye shuri iba yapfuye ni nayo mpamvu yugeze ibure usanga niba kwakundi abagabo abantu babatera inanga usanga zananga ziba ziri mu kantu zifunze ziteretse ahantu bivuze ngo bashatse bajya bazisukara bati tuzatudaha mu ndobo cyangwa mu kintu oya hari uburyo inanga ibigomba kubaho iyo ibuze aho hantu rero irapfa rero ntabwo wambwira ngo wafashe isume ngo mu gitondo umwe arayihanaguza ngo nawe utashye nimugoroba uyihanaguje ngo urasama oya ahubwo wenda mukimara kubikora ashaka kurangirizaho bya bintu zananga zacu nawe ukibeshaho ugafata hahandi muri ya masagonda ukaba wahanaguza gashaka kwirukanka ariko nabwo ni amasegonda ntago ari ikintu kiba mu minota ni amasegonda eh ngatubwire rero ku buryo washakaga umugabo ejo bundi byagenze bitira video ewe ndashyamutegereje niba azaza rya azi kuko biri serious kuko ngerege rya video ngera nunguye wari ifashe ushyiramo akenda keza bose ubona ko kari photogenic ukuntu rwose kari attractive wenda ku mugabo agapanora keza rwose gakwegereye ubona ko rwose ibintu wabiteguye neza agakweto nazo uko bakita kaga high heels gatoya rwose gafite santimetero nke cyane nago nyana mbaye high heels ufite icyapa nyana ndi kumwe n'abashuti banjye n'uya hari tubivugaho nyina ari blague ndabwira nari ko burangiye bagira ngo ni blague nyine urakata abazungu bose mbona bahuruye ndumirwa urakata imihanda ibyapa byose mbona urahagaze ndumirwa ndavuga ati uyu mukobwa si depression imuteye oya we ntago ari depression nasubwo umugabo ugira ngo ega ntagari depression ni kwa kundi ukora akantu n'abashuti mukakagira blague ariko ntagari depression kuko usebe wanyanga nkubwiye ngo tubibanire njyewe njye nabanza kubaza mama mama se urabona yanyanga akangu nta mind itemfite ngo namuhamagaraho namubaze ubwo icyo gihe msatsi natanyigira umukara nyine nkakuramo amaherena nkaza urasumva yabyanga yego ahita abona ko uri n'agakara utanitukuje avuga ati dore aka ni akanyarwanda kazi bene kwa kwenye nukora kano na bashuti gusa karaho ngaho ariko feedback wabonye zari zimeze gute
Ego kwa mana. Nago buri anya nsoma comment ibintu birabyabaye. Izo nasomye nye yango Ngwe ha ngo amubonye sera. Ngumva ngo nari ngiye gufata akamoto ngo nze. Ngo ruko ndabona bamujyaye. Ngo yego ko ngo bagore mwarisobanukiwe nyine. Nyine ubwo zazaga nyine uze gukubita ibikwasa. Ariko nyine nago ntago ari ibintu biri big deal kuri njyewe. Urazaza n'izindi n'izindi n'izindi. Ariko koko nyine foshwa you need a husband. That was a prank. I don't need a husband like that. Mm. If you're looking for the husband, you don't look for the husband just from the street. No. Bivuga ngo uramufite. Oya. Na ufite. Nyagasani. Ariko none umuntu abibonye koko ukabona umuntu. Kwa ko hari abantu bira ibintu babifata nkaho biya biririyo. Mu gitondo ukabona umuntu arakwandikiye akubwira ati nitwa runaka, ese ni wowe Samira cyangwa se ni wowe runaka? Ati yes ati ni njewe yabasabye ati njewe narakubonye ndagukunda ati kandi koko uzi igihe no problem twahura tukaganira nkareba ukomeze nkareba uri we ntumbwiye ko ushaka gukira n'umutima w'umuhungu w'umiri misa hoye twabanze tukaganira tukajya muri relationship if I'm looking for the husband nivuze ngo none ntumwange ejo tuzakora ubukwe oya twakunda nanabona bitashoboka ubwo nyine nako babishoboka ubwo se kucyumva ko bitashoboka Kuki ushaka kuba ubwo utamubera umutwaro kuri? Nime iyo bitashoboka ubwo ni ku giti cyo cyangwa ku giti cyanjye. Nabwo nihariye. Twabona bidashoboka ubwo. Ukamureka. Nta kibazo. Ubwo urumva ko uyu munsi yaramutse baje abarenga nka batanu bose wa kwestinga nuza ubwo request zabo then ukazaba testinga niko nyine. Yes, nta kibazo bakora leta cyatuka tukazareba. Ubwo twahoza cyane uwampuza nanjye. Uwo ukareba criteria Yes. Kwa ashaka kumbona kuriya ariko atanze mu buzima busanzwe so yagera wenda mu buzima busanzwe akabona hari ibyo adashoboye akaba yavuga ati tubyihorere hari n'undi waza ari akabona byose yabyakira tukikobizagiriza yego ariko se nge uburyo nge ndimo kukureba kano kanye sinzi niba ari ko nabandi bari kukureba uburyo utujemo cyane uburyo uri open cyane nduvuga amagambo asa nk'akomeye agaragaza yuko ushobora kuba hari inzira wenda ishobora kuba wenda isa nk'igoye wenda wagiyucamo ibintu cyangwa se utuntu wagiyucamo tugoye ariko ukarwana kugira ngo utwo tuntu dusolvinge ku giti cyawe ese koko uko mbivuze byaba ariko yes nibyo wenda wagira ngo wansomye ariko niko biba bimeze uko bimeze mu bintu ushobora kwibagirwa mu buzima bwawe wahuye nabyo bikanagutera na shoka ikomeye ni nk'iki Ibyo byo ndumva atari igihe cyo kubivuga ko ni ibintu biri personal. Oya wenda ushaka kukavuga wenda ukakanyuza hirya no hino. Ariko tukaka nyine mbese ukaba preacher w'abantu badukurikiye nanjye muri rusange. Nyine na ni bya bintu nyine biba ari ibyawe cyangwa ugafata time yo kuba wabivugaho ariko ni ibintu biri personal byawe n'umuryango katuvuge gutyo ugiye n'umuryango ntabwo ari abantu bandi cyangwa iki. So niho hantu numva naba narahuye n'ikintu nkavuga ni ntabwo nzigera nyibagirwa kandi it makes me stronger. Uyu munsi umuntu akwitegereje uko ugaragara arabona ko ufite amahere na rimwe abiri atatu kuyabara nabyo byasa ni menshi ku giti cyawe ntabwo bishobora kuba biguteranya n'abantu cyangwa se ngo bitumere sosiyete ndi kubona mu bundi buryo cyangwa se gufate mu ishuri runaka yego ariko narabyakiriye kuko uyu munsi umuntu ukubonye ufite amahere nk'ayo cyangwa se uko nihandi batangira kuvuga ati uyu mukobwa ni umurezi biene mukobwa ntiki ashobora kuba aryamana na bagenzi be ibintu nk'ibyo kuri cyawe ntabwo bigeze iyo bintu bikugarukaho byagiye bingarukaho kuko no muri famiye hari ababimbaje kutangiye gupfumura ibi bintu byateye n'iki ariko ngiye ntabwo neje mu gitondo uzasanga napfumiye ahandi ngiye nkunda gupfumura nkunda kuba nambaye ubwo ayo urumva ari make kuri wowe kuko mba nyipfumura kuko ntabwo nabwira ngo narekeye gupfumura kuko ejo utazamara nashyize hirindi kuko nshaka kubyuka nkumva ndashaka gupfumura nkahita ngenda nkapfumura ndapfumuye ahantu henshi ku mubiri henshi cyane ahagaragara atagaragara ndapfumuye cyane ubwo nk'umwana we yabibonye ntabwo nawe bimutera nk'ikibazo umwana wawe ni wowe umukuza ukamuha n'inzira agomba kugenderamo ukamuha n'uburyo agomba gutwara nyina ntabwo umwana aba agomba gufata ibyo bintu ngo kuko sinzi uburyo uba warareze ariko uwanjye warabizi ntabyegereza umutima ntabwo abana bireba ntabwo abimina nubwo babireba azi ko mama we akunda gupfumura yambara n'ibyo nyine ku kijyanye no kuba wenda ushobora kuba ukunda n'abakobwa bagenzi bawe ibyo nta kirimo
ese wo mwijuru nkunda ibipipi by'abahumba barira bira bintu niyo wikundira ibipipi none nje kubesha se nkunda abagabo kuko harimo avimana aremye umugabo yerema n'umugore ubwo umuntu nakora nkumva afite ibere nk'iryanye nkumva ateye nkanje namukunda gute ntarubona kugerera santi cyahari ibyana bindi by'ibikogo ubona ko bigaragara neza bivuga ati karakana ko ari keza nyine ubwo we yankunda ariko nje nago namukunda wikundira ibihungu by'ibipapa nyine ibihungu igitsina gabo nyine nk'uko imana atinya ati nabagabo nabagabo namukubwo roze kugutereta ngo gusabe nk'urukundo n'ubu wabona je hari akakubwira ati hi like you Ese bwo none imbajya bakwibeshya kuko Sami nyine cyane ariko nyine unzi we arabyara aramenya unzi neza arabizi kuko ntiwazambonana nabo ngo turi kumwe ntiwa ubuse navuga ngo iki inshuti nyinshi ugira n'izabakobwa n'izabahungu ubundi wamaga passe nka kumwana nakagwa cyane kandi wanga inshuti nyinshi ngira n'izabahungu nakagwa nyine ndavuga ku mukobwa Jasanya ngonde bepepe. Oya nyine ubona ngo agapase ku mukobwa yee. Oya bajama bongera bajama benshi bashuti banje. Ego. Mwese ani iyo uri kumwe nasamira mugendera cyangwa se nibatanya uvuga ati ra mukobwa nawe ushobora gusanga nawe umurezi bene cyangwa se bakakufata mu ishusho kandi itari yo kuri wowe. Bakabivuga kabimbwira? Eh bakavuga ati ra mukobwa nawe ubanza ra mukobwa aramwana. Kuko ukunagaragara cyangwa se ukuntu umubona bitanukanye wenda n'icyo ari cyo cyangwa se uko ari Wewe ni wajya bakubwira ati uri amukobwa mugenda na bitebyawe bitebyabundi bakabona bagushira. Na uri abimbwira. Gusa abantu bafata ibintu uko bashaka. Nta nubwo twe dukaye nubwo twi pressing abantu. Ukora ibyawe nimba ari nuko wenda yibona nawe nabimbwire. Niwe nyine twe tuzi abo turi. Cause muri no fashion industry turimo n'ubundi nintu duhora twumva yibwiye umuntu kuri mu modoa. Yaba ari umurezi bien. Ariko ntago ariko biri tipe abari umuge umuntu aba umuge cyase umurezi bene ku giti cye aho tubona bose se naba fashion model naba designer se ngo bose ngo niba nibyo yahisemo n'ubushake bwiwe ngo nabo kwaka wa mutipe undi nuza kabantu kano n'umuntu ari muri fashion industry kandi nyine n'umuntu abikora bikunze ibyo bindi rero babavuga ngo kanaka na magambo y'abanyarwanda Ese kuba uyu munsi umukobwa ashaka kwiyandagaza akavuga ati abahungu barambabaje kuko bambabarije umutima cyane ndetse niwe munsi konya gukunda n'umuhungu bisigaye binera stress reka mwunde n'umukobwa umva ari ibintu bikwiriye ayo ni amahitamo ye oya harimo n'ubujiji kuko muri isi harimo abahungu benshi cyane muri isi niwe yarakobaje kandi abahungu batera stress ese umukobwa we ntamugabo we wicara kukubwira ati abagore batera stress ngo kandi ngo bidatera stress ngo gushaka kuri mukobwa mugenzi ngo bakajya bakora ibyo nta mugabo ukubwira ati abagore batera stress no so mukobwa ushatse ntago ari umugore nta mugabo ukubwira se atari abagore batera stress biba ari ubujije niwe muhunga kubabaje ntago ari ni 1 million nge nifata undi nse bose bazaza ari 500 bakubabaza niba bose rero bakubabaza niwe ufite ikibazo ntago ari we yes ubwo niwe ufite ikibazo ntago ari we Uyikundanye n'umukobwa ngo amenye uko akwita uko akaba ari umukobwa mu mugenzi wawe ngo arakuruhura Ibyo nyine ni wowe ufite uko abifata n'umugabo ugukunda arakuruhura akakwitaho bose n'ahantu babibura Ubwo yuvuga ngo imico bazanye mwebwe ntago ibibareba ntago umuntu ayumva Kuba umuhungu yakunda n'umuhungu mugenzi w'ibyo birabareba n'amahitamo ye I'm not against to them Nese akazi mukuru uyu munsi ka modeling cyangwa se ka fashion no akenshi usanga ibyo bintu ukunda kugarukamo cyane uwo bahaye space yo kugira ngo azaze gukora muri ako kazi usanga akenshi ngo agiramo ugasanga ngo hari ibyo wamutegeka gukora ngo ugasanga hari abakobwa twagiye tuganira benshi ku buryo ambwira ati ngo iyo ubyibushye gato ukazana inda ngo bahita bakwirukana ngo iyo byubushye gato ukazana ikibuno ubahita bakwirukana ngo yamaberengo abaye manini ngo bikagende gute bahita bakwirukana ibyo yarabihagazeho irakwiriye ibyo bintu yarabihagazeho umuntu yarabyamubayeho nyine umuntu yakoragamo rwose yarafite agency imwe arashaka kuvuga aho ngo nkusubize nk'umu designer ukuvuga ngo ibyo bintu rero bagiye bafata imico y'iburayi bashaka kumva ko ahantu hose ari izakora ko tuzi ko abazungu baba ari maneke
ariko twe muri Afrika nkanje nk'umu designer nge ndababara cyane ko nyene abantu babyibushye muri fashion zanje ukeneye abantu babyibushye yes iyo nda icyo kibuno ndagishaka tuba dushaka sizes zose sizes zose zigomba kuba modeling cyangwa fashion designing nago designing umwenda w'umuntu w'ibiro 40 gusa ujya n'umuntu w'ibiro 100 na ese kuciyo modeling itazamo n'umuntu w'ibiro 100 na uzi izo bikobwa birano byibushye kuna ari byiza sizes zose sha yakambara igikanzu ukabona ko kabisa ari cyawe ukabona ibibuno biri kudederamo pe hako baduhamane kugasanga umwamitsika nta nubwa igaragara ubwo se ugasanga umuyaga wa mutwa abantu byose babirimo ntago ndebe bari uko nikundira nibikobwa binini ariko ibikobwa binini mba bigaragara neza pe ndakubwiza ukuri nyine iyo cyamba ubona gishimishije n'umuntu kibonye imana oya hari n'imyenda dukora natwe ubwacu bigomba kwambarwa n'umuntu ungana gutyo yes. Ubeba kanita kananutse ngo kavuye mu murongo. Sanita yakambariye cyane. Ngo genda ngo usubire kuri regime. Ibaze gufata nitu kamusubiza kuri regime wowe. Oya buri muri modeling basigaye bahera ku biro 55 kuzamura. Iburayi. Iburayi mu Rwanda niho mbona amafoto 40 ariko iburayi. Basanze abana b'abafaransa benshi bari kupfa kubera bakarwara ya ndwara yo kutarya. Kunanuka ngo bagere mu biro 40. Kanita subura bona kari kandi koko. Bashyize itegeko no guhera kuri sekansi. Kandi tubonago kararya. Ani koko ubu wariye. Oyiwe Oya ora muruta ora kuno uri munini. Oya ngira defo y'amaguru ariko hani nanye. Eh. Ashaka ni tubona ngo kararya ubukarashaka kugira ngo kagume nyine mu kazi. Ani byo none nago bya bikubangamira. Ibiki? Niba ugomba kurya inusu urya inusu ariko ukomeza akazi. Nge ndarya ariko. Urarya? Yes. Ukunda kurya iki? Chips. Chips. Ibitoki. Kandi bora ngo chips ngo ziri mu bintu bituma abakobwa babyibuha cyane. Siwumva eh nago rero nekeza ko wenda buri buri industry yose harabantu babakeneye nimba tuvuge wenda nka kuri fashion industry bakeneye abantu barebare bananutse wenda black cyane nuko baracuruza iyo bagiye hanze iyo bageze hanze baracuruza cyane kurusha nyine baba bafite skin colors zicuruza cyane so ntago twajajinga ati kweki kuko twabisanzeho kweki wenda bakoresha abantu bameze gutya to tugomba nyine kubyakira kuko twabisanze kuri njyewe rero uko ngana nagiye muri fashion industry n'umuntu ariko ngana ntago ninanura kugira ngo nkore ngo ndi mu maneke niko ngana nishaka no kujya bikaza nzabyiboha none se niba ugomba kugira ikiro cya chips wajye ukirira n'ubundi ko numva na myaka ndarya nyine nge nta kimbuza kurya asi haguruka tukurebe basi ihangane haguruka nukuri basi nyine nk'umu modo twiyange ko tugeze mu kazi yagasane ese kuhagarara amasegonda navuze kutariye kandi ndabyibushye mfite ibiro byinshi kandi I'm strong nibanga Kevin washatse urya gacipsi kaboneka ese Sami we kwizike wumva ko ibyo bintu byazavugurwa cyangwa se byazatekezwa wenda bakare buryo babihindura uretse wandi naha cyane ariko ahandi ho barabikora ahandi ho haba fashion show z'abantu benshi batandukanye bakazana ababyibushe bakazana abananutse abatipe w'amaboga rero ko hari umutipe wambika ishati w'umumodo ukabona nta rwo umugentro yayigura ko ntabona ubwiza bwayo hagomba kuzamo umuntu ufite umubiri kabisa yes so no kuvuga ngo ni naha wenda bazaba ari kubitekerezaho ariko ahandi ho baravanga harije dukora twavuga ati ariko ikintu kiza cyanshimishije nabonye bazanamo nabano bantu bafite uruhurundiri abanyamahanga oya so abanyamahanga bano bantu babana n'uzana uruhuru tagise eh barwara zano hano twita ngo inkuba yarabakubise eh cyanyamwe akubundi babite hari izina ryiza rubi abarubino ya izina ryiza bazaba kushaka gukoresha nyine amazina ni arubino niko babite kwakirega twa dukikuye uzimpamvu se buriya nicyo kintu cyikwerekana isi cyabyaranshimishije nabonye mbabo tikibiza nicyo cyikwerekana isi iri kugenda igana kera twumva ko umwarubino ari umuntu utafite umumaro nta kintu yakora ariko aka kanjye yako fashion ari ikintu kiba kiri mu bantu bose usha uri umwarubino ukaba mu fashion urahitinga kurusha nita kuko bitewe n'icyo umwese ahita aba surprised how kwitinyuka gusa ukumva ko waba umumodo uri umwarubino uba uri umuntu ukomeye cyane
cyaba abandi bafite ya mabara sinzi ikintu bayita kumwe urwara ya ndwara bajya barwara kera twarabyangaga hakunaye nkubonye urumbe dumeze kuri na gukoresha cyane ahubwo cyane ariko cyane mango modeling cyangwa fashion ni ikintu kiba gishaka twerekane buri muco cyaburi buri party y'isi y'ibintu kuko ntago zavanga ko ndu mwarubino fite kuba shoboye talent y'ubumodo ukitinya kubera yakara ufite yuruho solo fashion twaje utinyuke nenewe mpamvu umva bavuga ngo harimo abage benshi ngabarezi biene kuko na wawo ndi yagezemo arisanga twajwe mereka twajwe agasanga ashobora kwambara ijipo muri fashion akamodaringa kandi ari umuhungu kuko rero abikunze none akata yumva wawo arisanze nyine abakobwa beza bose babaye abarezi biene abahungu beza bose baraducitse Wese uri mwiza so hari aya kanjye tuzagumana bari ntacyo yego ko bari kugenda ngo biyongera cyane uko naturanabyara ariko nabandi bavuka ari kibazo se yego ejo bundi hari aka video nabonye karanantangaza cyane ariko numvaga ko ibyo bintu bitabaho cyangwa se bidashoboka kari hehera kandebera Sinzi na ka video kagaragaza abakobwa bari gufata umugabo ku ngufu. Banze urebe. Koko se bibaho? Nshya kugira ngo ubirebe. Ntabwo ari pranka ni video iriyo. Ku giti cyawe nkawe Sami. Bara bakobwa urumva ko aho muri turabona muri turabona ko umuhungu ameze nkaho yari yasinze cyangwa oya umuhungu yari muzima ahubwo bamudaramitse hasi yes ari kurabona harundi umukobwa uri kugira ngo bivuze ngo hari arabizi ko hari ikintu kiri kubafata oya ikintu cyagi hari urabona ko ni sto ni ibintu byapanzwe n'abakobwa urabona ko abo tubona aho kuri muri nyine muri kamera muri frame ni babiri baburetse n'abakobwa babiri bari muri frame siko bari serious No, hari nundi bigaragara ko inyuma ya kamera harundi ndi kuvuga gufata amashusho urumva undi nawe ari kujya afata amaboko y'umugabo nyine kugira ngo undi akavana ipanaro undi nawe agashaka kukisha uburyo afata ikidudu amugani wawe bira bintu birakwiriye koko none se yaje kumugara akavuga ati I'm looking for the husband wo kugira ngo age sibiruta se none ubonye birutanwa cyano kuri kwimana erega bakobwa mwana mugira imbaraga yari mwambwa ngo wewe ndariyamwe nese imyenda ibajya avuga ngo babiri cyangwa se batatu bishumwe ibaze n'umugabo umwe bamwubikirije cyangwa bwa ubwo se ubu ngiye twagufata ubwo se ko mwamfata ubwo se umwana umweza ariko wanyweye nanyweye none naba ndi muzima mwebwe ibaze niwe none umfasha amaboko ntabwo yabishakaga n'ukuri wakukurikiranye na video wumva arimo kujya asa nkaho nyine asaba imbabazi avuga ngo mundeke nese uku ni ugushaka fame cyangwa nuko oya ni ibintu byabaye kandi umwe mugabo ubwo byose ishaka kuba nayo yarakoreye ihohoterwa ino video ishaka kwimaze iminsi byo byose numvaga bavuga kirimi banze ari muri zanuza za Nigeria cyangwa se gutyo za ntago ari hano hafi ariko se birakwiye ko uyu munsi umukobwa cyangwa se abakobwa bagambana mu Rwanda no mu Rwanda barabikora rwose njyewe ngewe haruwaruje harabari bagiye kumfata ku ngufu babe ubwo bari benshi n'umushinga wabo bari bagiye ku ngufu hawe ni he bari bagiye kugeraho nuko ndavuga rero umushinga wawe ni uwo aho kugira ngo babafate ku ngufu bamfate ku ngufu reka mbikore nyine ku neza eh wayisubiye ukora ku neza ariko bari bagiye kumfata urumva rero n'uyu ngu niwe witeje ibazo nayo reka akabikora ku neza none se abakobwa mwebwe ko iyo tugiye kugira mutima birabinyabwa nkuko biryoha none barangiza ngo umukobwa azagutereta birabinyagwa biraryohara simva wabyemera n'umukobwa birabinyagwa ngo biraryoha kandi iyo biryoshye ngo bitanga umusaruro se tubeshye biraryoha kabisa kuki abantu bashaka kubikoresha mu buryo butari bwiza bagashaka kubifata ku ngufu uriya barabuze aho bajya kuryoshyanya n'abandi none se ubwo niba uri umukobwa ubundi muzima koko tutagiye kubeshya wabuze umutipu gutereta aho rimwe ukagenda ukabikora ukagaruka abakobwa turabagaye pe turabagaye pe nanjye ndabagaye turabagaye niyo baba waragumiwe ntabwo wabura umuntu iki reka ibyo ntabwo bikiba mu Rwanda uzabaze
wowe wafata umugore ku ngufu muri iminsi no mubana mu nzu najya kukureba no uzuko no uzuko no uyu munsi hari ibirego by'abantu ushaka kuba biri muza mu nyiko iyo umugore unashatse ro kumufata ku ngufu atabishaka mujya mu rukiko nyine ayishaka ko byashize mu Rwanda ibyo bintu gufata ku ngufu ende ushaka gusanga hari ibyo ndiwe ndabavuze ngo umugabo yafashe umwana w'uruhinja w'imyaka ingahe ibyo byo ni ikindi none none kibazo ngo ni hene ngo bazifata ku ngufu ibyo byose se abagabo babikora ahubwo abagabo nimwe mukora ibi byinshi ase mbwiza ukuri wowe ni se wumva umukobwa ajya gufata ihene ku ngufu mbwiza ukuri aka kanyo hari umugabo agufata ku ngufu nanwe yacya yamba ibintu bituma nshya oya ndeka mbanze mbase hari umugabo agufata ku ngufu byaterwa amfatiye ucyo ugiye kujya mu busobanuro bwinshi hari umugabo agufata ku ngufu ntago byashoboka Mese duhuye wenda nta nitse wambaye ni ndahantu hameze wenda like afunganye nta washo andusha imbaraga ndi ngenye nta basha kumurwanya yamfata ani umugore abishatse ntago yakunje Sami hari umugabo wagufata ku ngufu mumereze mikoro oya yampaye wenda ibisindisha cyangwa oya uri muzima ndi mugure cyankomeye arumwe nange ndumwe turi babiri ukusu mbese ukuntu meze uko kabisa arumwe nange ndi jewe None abafatwa biba byagenze bite nabo buraro ukuntu sinzi sinajya kubacira hiteka ariko kuri njye ntago mba mbyumva ubwo wenda azagira uza mfate ngo umuntu akifata agafata undi muri babiri mu nzu ngo umuntu nugiye ntago mba mbyumva pe noneho ngo rero n'ababa bambaye n'amapantaro oya ari abahungu babiri bagufata pe bagafata yesi ariko urumwe yego nyine nago byakorwa neza nkuko mwaba mubishaka yego ariko byashoboka ariko urumwe ndumwe n'ukuri ntago wamfata ku ngufu ahubwo navuga ngo narwanye n'umuntu twenda kwica ariko ntago wamfata ngo igereyo bikorwe ntago byashoboka kuri njye ku giti cyanjye abayinjiye kugira ngo ubundi igereyo ariko kuko twese twiza abakishatse biraba ari ubishatse ntago yahagera nawe rato cyangwa akagerwa nawe kumva ko ariko ubundi agahita avuga ati mureke yinjire urumwe ndumwe ntago byashoboka ati mureke yinjire runaka urumwe ndumwe turi babiri nta kiyobyabwenge nafashe nta mfite ubuzima bwanjye bwuzuye sha ntago byageraho ukuramo byose ngo bigere hariya ahantu ntago bishoboka ngo yaranerese ngo ndabyanga ngo tujyana mu rugo ngo mbyanga ngo tugerayo ngo urafanta nyibyanga ngo tugiye kuba byari n'ibya kidi ngo yabone ngo nagiye inshuro 10 bamfata inshuro 10 wijyanayo kandi ngo barurangana mu cyumba ngo nabishaka ngo ngeza mu buriri ngo nkuramo imyenda ngo numva nabishaka ngo ngiye kumva numva ngo pi ngo nawe nabishaka ngo numva biraryoshye ngo ndabyemeye urangiye ndumubaza najya nkubwira ni ongera usubireyo gato ya none ubikora ubishaka tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu nihe nama wabwira abakobwa badukurikiranye kano kanya cyangwa se bumva yuko akazi uyu munsi mukora ari akazi katahemba umuntu cyangwa se ari akazi kwitwa ko mbese ari akazi bita ngo ni akabantu nyine babuze ibyo bakora ni imburamikoro kuko akazi mukora muntu yibwira neza ko ngo ni amafaranga arimo ngo ntabwo kagutunga urumva ese abo bantu baradutunze nyine babivuga simbize ahubwo nanjye bambwirire akazi kose ukwiruguraho ngo wikaraga ngo ni ahantu bihure n'umuco nyarwanda ngo byari none mwajyaga none ngo mwerekana amakariso y'indi bubonde babikuyeho ngo mbere ngo yarangwe no guta umuco ugomba kwigaragaza nk'umukobwa w'umunyarwanda akazi ufite indangagaciro ok ibi bwica gihe turambara inshabure rero ubwo turambara inshabure imyenda y'abanyamahanga tuyireke none ko mutajya muzambara oya ahubwo ubwo nibyo nibatwemerera tuzatwambara inshabure hano tuhafunge n'utugusa ubwo siko kera se twambaraga waba utarabyara n'iyo byose bikamiri hanze mutunyonyo turi hanze iyo waba gutarabo mu mama ntabwo hejuru hafungaga ibaze kubona ibirinyo by'umugabo biri hanze oya ubundi njye nemera ko uko igihugu cyangwa isi igenda itera imbere hari n'ibintu byinshi bigenda bihinduka ni nayo mpamvu rero niyo fashoni mu Rwanda bindi ibyo byose bivugwa ariko ntabwo tuba twataye umuco kuko nidukora ubukwe cyangwa tugakora ibintu bijyanye n'umuco wacu ntabwo tuzibagirwa ko tuzambara imishanana tubyine kinyarwanda baduhe ibisabo ariko niba turi mu kazi akazi turimo kagomba kuba ni akazi kari international ntabwo nzavuga gusa ngo nzakora gusa ngo nkurikije umuco cyane ahubwo wa muco nawukora nkazigisha n'abandi bo hanze uburyo umuco wacu umeze nk'uko natwe dukora costume aribo bayizanye nawe nagenda kure hariyo mushanana ariko ubundi
kubera iki oya najye ndakora inshabure hari yazambike nawe abazungu tumwere ku muco wacu natwe boneraho no guhamagara bya bikobwa binini ubibwire buryo basuzana bifasha mariko jyewe umukobwa ufite tayibyibushe umutipe bogari umva ko namwambika azaza nyegere namwambika ko mfite imyenda myinshi yataye nka ziriya ko ntago yaba papa andi bafite indaye bakubitamisha tukavuga ati hawa harimo ibiryo I'm not sure. Instagram ni Safashion Collection. Bahagire barebe ibyo mukora. Bahagire barebe ibyo dukora badusure. Batugurire dufite promotion. Dufite promotion mwaka uri gutangira kugeza mu kwa gatatu. Sinago duhenda cyane. Okay. Kandi tuhe imyenda myiza cyane. So okay. Murakoze cyane reka tubashimire kandi nizeye neza ko muzatwambika tukaberwa. Murakoze namwe.